kandi abareba barimo makuru bakavuga ati Burusiya nibutsinda Ukraine tukabireka gutyo nyine ngo burayitsinze birarangiye ntabwo buzahagarara buzakomeza bujye mu bindi bihugu rero iyo mode yo kwapeza Burusiya ntikunda bugombe buhagarare ku kiguzi cyose byasaba icyo kiguzi Ukraine ntiyiteguye kukishyura iyo witegereje ubona ko Ukraine ntiri tayari izo ngufu ntazifite ntazo ntazo ibyo rero bigatuma bihinduka umushinga bashobora kwikorera uwo mushinga ukurikire usubira inyuma wongere wite cyane kwa ari ijambo rya Putin arahira yego Putin arakubwira ati twebwe turi igihugu cyunze ubumwe cy'amateka dasenyuka amaze imyaka igihumbi ubwo twunze ubumwe rero nidushyira hamwe ntituzagwa akongeraho ko uko bigenda kose bagomba gutsinda umwanzi bati turi mu bihe bidasanzwe bikomeye ariko uko twakomeje kwihagararaho tuzabihagarara tuzabivamo gitwari wakita ku kimibare ivuga ku isoko aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 33 2399 cyangwa 0782 70 40 20 ntabwo uzabyicuza umugoroba mwiza nshuti mwese duhurira kuri Nkuye mu Rugiye Eve official umuyoboro tuganiraho amakuru ya politiki mpuzamahanga ngendi rukundo Seva Eve na mahoro ndashima imana meze neza wowe bite ndashima imana burya ibugorobye burya kuri nge bari sawa eh ibyo ni sawa cyane zeriko nabadukurikira bameze neza abatameze neza no kwihangana ndi umunota ariko tukanabifuriza komera neza nta ubyanga turabibura Reka kurikiza mu gihugu cy'u Burusiya hari amakuru menshi cyane cyane n'amasaha make abura ngo bagire umunsi ukomeye mu mateka uruta iyindi w'insinzi bagomba kwizihiza bafite ibitambo cyangwa se ibishaho by'abanzi bishe n'andi makuru menshi ajyanye n'u Burusiya tugiye guhera ku nkuru nakita ngo ni nk'itera bwo cyangwa se iritimatumu cyangwa se inkuru y'amabwiriza ya nyuma Uburusiya bumaze guha makuru bo France ngo ingabo z'Uburusiya z'u France nizijya muri Ukraine bazazirasaho babigambiriye ni NCBC yatangaje navuga ko yabisubiyemo Uburusiya bumaze iminsi gutanga iyo iritimatumu mu masaha ya karubundi abarusiya babanje gutangaza ko mu mirambo y'abarwanirira Ukraine bamaze kwica umamaze kwicwa hariya harimo abantu benshi bo mu Bufaransa ni igisubiramo ngo ingabo z'u Bufaransa zisanzwe zihari n'abafaransa bakunze kubita ko ari abatekinisiye babo bariyo yego ariko ntibemere ko hariyo ingabo zabo nyine zihanganye cyangwa se zirwana n'u Burusiya icyo bavugaga rero nuko hereza ingabo mu buryo bweruye yego icyo abarusiya basanze ari agasomborutse bahamagaza ambasaderi w'u Bufaransa mu Burusiya baramubwira ntabwo nzi ibyo bamubwiye ejo yanagaragaye mu irahira rya Putin yego ubu rero bongeye gutanga agasomborutse ntabwo bavuga kuzirasa gusa ngira ngo hashize iminsi abanyekirendi bategereje za ntwaro ziva muri Amerika yego nazo bavuze ko bazazirasa bakavuga ko n'izi ngabo zazirasa ariko mu Burusiya hari abavuga ko umuti none ari ukurasa kuri suruse yaho zavuye byo rero mbona ari kure no kuzirasira hariya ahubwo umujinya uzava hariya ego akaba ari ushobora gutuma
habaho ikintu kinini cy'abarusiya bakunda kuvuga cy'intwaro z'ubumara. Ubu bamwe mu banyaburayi bari kurwana intambara yitwa kwimara ubwenge ubwoba. Uzi bya bintu twitaga guhuha kuya akuka kubanza gusunika umwuka gatatu kugira ngo ubwoba bushire nimba ari nk'ikintu giye gukora abakinye umupira wabize ugiye nko gutera penalty ubwoba bukaza abanyaburayi bari gukora ibyo nakita siki energizers utuntu dutuma bagarura mood babyita kwihaga imyuka kwihaga imyuka ibyo burusiya buvuga by'ibitwaro kirimbuzi bimeze nk'ibidashoboka ko bitazabaho noneho aho bikomereye nibihugu byitwa ko bidafite imbaraga byatangiye kuvuga ibisagutyo noze ndeba muri Lithuania hari inkuru iri kuri The New Voice of Ukraine bari kuvuga ngo Lithuania ready to deploy troops to aid Ukraine says PM Simonite Lithuania yiteguye kohereza ingabo muri Ukraine gufasha Ukraine ariko ibigira inkuru si ibyo hepfo barakomeza ngo Lithuania is ready to deploy its soldiers to Ukraine for a training mission. Lithuania Prime Minister Ingrida Simonite said in a comment to the Financial Times on May 8. There hasn't been a request for that yet, Ingrida Simonite stated. Sibyo? Ndavuga makoti ye gusa. If we just focused on Russia's response, we wouldn't send anything. Every other week there is a talk of someone getting nuked. Chati nagarukira. Ngo iyo turamuka dukomeje kwita kuki Burusiya bushobora gukora turamutse tugize icyo dukora. Yego. Nta kiba cyarakozwe. Yewe nta n'icyakorwa. Buri cyumweru haba hari umuntu uri kuvuga ngo aba naba bashobora kurasishwa intwaro kirimbuze. Yego. Uwo ni minisitiri w'intebe wa Lithuania. We yavuze ko ngo Lithuania yiteguye kohereza ingabo he muri Ukraine. Yego. Bakazohereza muce y'isi imyitozo. Ariko akavuga ngo ibyo ngibyo ntabwo turabisabwa. Nimba muturabisabwa imyiteguro iravahe. Bakwitegura gusabwa. Ni imyiteguro y'iki? Harakuntu ushaka kujya nko ku muhanda akavuga ati nabo ni usaba kandi naho ufasha reka nitwaze ibiceri ni mamusanga shonje ndamufasha abwo ari byo ari byo ibihugu bya otani biragaragara ko bimaze igihe byaramaze kunoza ko bigomba kwinjiza ingabo muri Ukraine ikiba kikaba niba ubufaransa buvuga buti twebwe kugira turwane n'uburusiya ibintu ni bibiri urusiya buzarasa ahantu hatari muri Ukraine cyangwa se Ikreni zabidusaba iti muze mudutabare. Yego. Ariko bakavuga ibyo hari abasirikare babo bamaze iminsi bagwa muri Ukraine. Bakavuga ibyo mu gihe sibyo? Hari abasirikare babo barenga 1500 bamaze iminsi mu myitozo ibaganisha muri Ukraine. Yego. Ibyo ngibyo wabireba ukabona imyitwarire nk'iyo iri mu Budage, iri muri Lithuania, iri muri Pologne. Ntabwo bose ari kwitegura abasabiriza ngo baze kubafasha umwitegura urahari niyo mpamvu Burusiya buvuga buti tuzabarasa ariko abo muri Lithuania bo bati twebwe ingabo ziraje kandi ntabwo babwo kuraswa kirimbuzi dufite ibyo barivugira ntabwo Burusiya bushobora gutinyuka kurasa kirimbuzi rigagezaho avuga ko rwose batabikora ntabwo se Lithuania nk'igihugu gito mu ntambara mu baturage mu ngabo muri bije cyaba kivuze kiti reka nze ngaragaza ko nagitifu ko nubundi ni nkunda gutsa nubundi umuntu ruzangiraho basi ni batena twudutera ko bari mu marembo kushandi bose tutabarwe nubundi tugaragaza ko kwa tutabemeraga cyangwa dukeka oya aba ngaba basanzwe bari mu bufatanye na za leta zunze ubumwe za Amerika yego urusanga nta imbaraga kuba ntazo bafite ntazo ni ya nkuru nakubwiraga y'ukuntu tukira abana iyo wavaga kwiguzi ko nk'ababyara bawe bazi kurwana bahari cyangwa bakuru bawe utatinyaga kugenda ukajya ufata nk'ikigabo kiga mu wa gatandatu wiga mu wa mbere ukagifata mu bwanwa ukavuga utari ko ibi byanwa byawe bita ubundi wowe wowe ni hene wowe kumva mbona na ruhaya mufitanye isano ko niyibeshya akanakureba ijisho nabi
uragenda wibigiringira mu maso bakubaza ati bigenze ko tubuguti baremeneyemo munjyane Faisal bati hoya mbere yo kujya Faisal warabanzagiye nibyo litwanyiri gukora rero irabizi ko ifite hariya kibamba uti noneho bankore yageza igihe noneho we anerika ku Burusiya ko bimeze nabi ko bamerewe nabi yageza akoresha amagambo abantu babihangana ntabwo ari ukubisubiramo gutyo gusa mbangira byumvikane neza ngo typically winds blow from west to east most of the time akenshi umuyaga uhuhuva mu burengerazuba ujya mu burasirazuba nayo amagambo ndi gusubiramo ya ministri w'intebe wa Lituania ati rwose ubusanzwe ubusanzwe muri kamere y'umuyaga uva mu burengerazuba ujya mu burasirazuba burengerazuba ni hehe muri European Union na leta zunze ubumwe za Amerika mu burasirazuba ni hehe Burusiya uko Lituania irimo hagati no kuvuga ngo umuyaga ugomba kuva hariya rero ujya mu Burusiya nibyo se koko rutse ni imiyaga muri natumu ya gusanga ariko bigenza niko ntabwo geography nyibuka neza ariko ntabwo yatubeshye ko ibintu byahenze ga hari umuyaga w'umuntambara n'umuyaga usanzwe ariko ubwo ubwo rero ukamenya ko ibi ngibi bije nyuma ya nama yabaye ku itariki 26 mu kwa kabiri nibwo bwa mbere uwitwe Emmanuel Macron yagaragaje ko rwose gahunda yo kohereza ingabo muri Ukraine itari kure y'ibyo bamaze igihe baganiraho ndetse ko ari umushinga ushoboka ubwa nyuma y'ubufaransa na Lituania iraje hanyuma Peskov Dimitri uyu munsi yabajijwe kubyuko ingabo za European Union ndetse na NATO za kisanga zazigiye muri Ukraine abwira bari bamubajije ati ibyo bintu ni ibintu bya nakaga kaba gatangiye ati regime ya Kiev iri quite unpredictable ibintu irimo ntibisobanutse cyangwa ntwamenye byo ari byo yego atariko twagiye tubisura amashuro nyinshi tabwira ko direct intervention kuzamo byeruye ngo on the ground by militaries of NATO countries ngo kuza ku butaka byeruye kwingabo za NATO kuzakurura ibibazo ati abanyamakuru rero umunyamakuru witwa Hori Eriat wamubazaga yahise abwira abantu ati nyamara intambara iraba nimba iby'impande zombi zivuga ari ukuri erega kugeza ubu none kwigiza ibyago by'intambara hagati y'Uburusiya nabo mwisiyo mu burengerazuba byaba ari ukwirengagiza cyane ngemba mbona umurongo utukura usa nk'uwamaze kwambukwa kuko ibi bihugu byo mu burengerazuba byakoze icyo nakita gufata icyemezo kivuga ngo kurekura Uburusiya bugatsinda Ukraine nitwe tuzaba dutsinzwe kubw'izo mpamvu rero tuzarwana ku kiguzi cyose byasaba Ukraine idatsindwa bagira gutya Ukraine bayihereza intwaro bayihereza ubufasha bwinshi biranga nyuma yuko rero ibyo ngibyo byanze birasa nk'aho noneho kakazi bari bitezeho gukorerwa na ko Ukraine izikorera bakayifasha Ukraine byananiranye ibyo bikabasunikira mu kintu birinze kuva intambara yatangira birabasunikira guseda kwemera ko Burusiya butsinze Ukraine kandi abareba barimo makuru bakavuga ati Burusiya nibutsinda Ukraine tukabireka gutyo nyine ngo burayitsinze birarangiye ntabwo buzahagarara buzakomeza bujye mu bindi bihugu rero iyo mode yo kwapeza Uburusiya ntikunda bugombe buhagarare ku kiguzi cyose byasaba icyo kiguzi Ukraine ntiyiteguye kukishyura iyo witegereje ubona ko Ukraine ntiri tayari izo ngufu ntazifite ntazo ibyo rero bigatuma bihinduka umushinga bashobora kwikorera uwo mushinga ukurikire usubira inyuma wongere wite cyane kwa ari ijambo rya Putin arahira ego Putin arakubwira ati twebwe turi igihugu cyunze ubumwe cy'amateka dasenyuka amaze imyaka igihumbi ubwo twunze ubumwe rero
nidushyira hamwe ntituzagwa. Akongeraho ko uko bigenda kose bagomba gutsinda umwanzi. Bati turi mu bihe bidasanzwe bikomeye, ariko uko twakomeje kwihagararaho tuzabivamo gitwari. Wakita ku kimibare ivuga ku isoko. Ukabona Urusiya ntabwo buri ku mavi nkaho bwari buri intambara igitangira. Urusiya. Yego. Ibyo bikakwereka ko buracyafite ingufu zo kwihagararaho. Igitutiro style kikajya kuba mu burengerazuba bw'isi. Bagomba kwisanga badiployinze ingabo zivuye iwabo zijya kurwanya Urusiya. Ibyo rero ntabwo ari ibintu bizoroha. Hanyuma Uburusiya binyuze muri minisiteri y'umutekano yabo baremeza ko bamaze gusizinga two more Ukrainian villages, cyangwa se baza gufata indi migi ibindi byaro cyangwa se indi midugudu ibiri yo muri Ukraine. Minisiteri rero y'umunisiteri y'umutekano yabivuze ko ingabo zayo zafashe twa ngo Novokaryanov ndetse akora muri Donetsk muri rasazo ya Ukraine, nakitwa ngo Kistirivika ko muri Kharkiv mu majyaruguru y'urasazo bwa Ukraine. Abanza banze kuvira mwaho gatine nubwo tutafata inda ariko tutume n'umujyi. Uburusiya bwabaye hari kiyongoyongo kigeze kujya ku mugezi. Haza ifiringaniye kirayireba. Ndabwo itumva nkubwire wafiwe. Wikomeza kunyika imbere uri kuntera ikirungurira n'akantu kagasese, ntabwo njye ndyo utuntu tumeze nkawe. Hashize akanya haza indi yisumbuye kuri ya yindi kirayireba gitumba nkubwire yewe. Uku ndebe ntabwo njye nandavura. Hashira umwanya kitegereza indi kiraheba biranga izuba rije kimerewe nabi, haca agafi gatoya wagira ngo kari kavutse mu kanya. Tumba nkubwire agafi we usanzwe simbaga mubi, ariko biranze reka mpfe kukurya. Uburusiya gahunda kwa gufata chasifu yayo. Akaba ariyo bakoresha baserebura umunsi w'insinzi bazaserebureje. Ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatanu. Ni umunsi babizihizaho isabukuru y'imyaka 79 basoje intambara ya kabiri y'isi yose, aribo basohotsemo bagaragara nk'abatsinzi. Ariko byaranze rero bagombaga kwihereza utwo tujye. Wongeye kuri kamwe twavugaga ejo bundi tubaye tujye dutatu. Hanyuma ngo ambasaderi cyangwa se abayobozi abambasadazi bo ba European Union bamaze kwemera kuzakoresha inyungu mu byo mu mitungo y'Uburusiya yafatiriwe, bagahita babigifashisha babikoresha bafasha Ukraine. Iyo proposal bwa mbere yazanywe n'Ubwongereza. Bidateye kabiri Abanyamerika bunga mu ry'Ubwongereza. N'abandi bagenda babiganira, Uburusiya bwakunze kuvuga ko hazabaho ibihano kuri abo kandi nabo bizabagwa nabi. Uburusiya bugahana babuhani? Yego, abakoresheje imitungo yabwo mu gutera inkunga y'Ukraine. Itegereje kureba ngo ubwo reaction izaba iyihe. Ntabwo aka kanya umuntu yapfa kuyibona, ariko nge ndatekereza mu kuzamura bimwe mu biciro by'ibintu nkenerwa basa nkaho bafite cyane kurenza abandi abo bakenera. Bitekereza nka kimwe mu by'Uburusiya bushobora gukora nk'igihano kiri kontre ibyo bihano bafatiwe. Nanatekereza kuba bwarushaho kwangiza ibikorwa remezo muri Ukraine kugira babereke bati muraza gusana ibidahari, nyine reka dushyire hasi ibintu byinshi. Hanyuma kare kuye dukumoza kuri Security Service of Ukraine twa SBU. Tuvuga kujyanye n'urupfu rw'umukuru w'ubutasi ndetse na Perezida Volodymyr Zelensky. Hari amakuru ajyanye n'uburyo yari kwicwamo cyangwa se iri kumutegurwaho cyangwa se uburyo yarutarutsemo, ko abantu hari abagiranye ndishyira hamwe ati ariko hari ibintu by'ibibazo yive. Ati hari utuntu tugenda mutaruka mutagiyemo muri ibyo tugarura utubazi tuzanashyiriho akanya. Nari nabitangiye sinzi ukuntu Satani yashutse mba mbiretse ibintu byo kujya tureba muri komantere tukagira abo dusubiza. Byaba ari byiza kujya tugira izo tugarukaho, tuzabiha agaciro rwose, uzabimfashe. Yego. Kimwe ubwo mu byo twa tutababwiye se ubwo ni ikihe, ariko ntabwo twababwiye nyine ngo buri wese yagombaga kwicwa hakoreshejwe izihe metode. Hari hashize iminsi nyine bakurikiranwa buri wese bamenye ahari.
Zelensky agenda ate urumva bari abakoloneli babiri batawe muri yombi ubwo tunakosore kare twababwiye ko arabo mu rwego rwitwa USB ni nabwo ariko rwitwa nabwo ari USB ni nimba ari BSU yani BSU ni batunga inzego z'ubutasi nyinshi harimo guru hari n'urundi harimo na FSB FSB ni ya Rusia SB niyo yabo yego rero uwitwa Zelensky bari bagenye abantu bagomba kumukurikirana ariko banahabwa intwaro zizakoreshwa mu kumuturitsa ariko yabanje gushimutwa sibyo ntabwo umugambi wo kumushimuta ba detaye uko agombaga gukorwa ariko umuntu umwe wo mu rwego rw'ubutasi rwa Ukraine witwa Mariuk niwe nahoze mbona kubitangaza amakuru byinshi agenda atangaza uko byagombaga gukorwa Budanov we byagombaga kuraswa hakoreshejwe drone ariko igikomeye kikwereka ukuntu ubuzima bw'abakora rimwe imirimo yanduye buba butoroshye hari ngo hanatigwe drone zizahita zirasa abantu basigaye nyine bashobora kuba bafite izo detaye muri ayo makuru nyine abari bari gukora iyo operasiyo ni ukuvuga bakoraga icyo gikorwa nabo ntibari kurokoka yani nka bimwe by'ikinshasa ntabwo bari kurokoka niho bikomereye ikinshasa ntabwo abarashe Désiré Laurent Désiré Kabila nabo ngo bese baraswa oya hari ariko hari ababihamijwe ibyo byaha hari ababihamijwe umwe ararekurwa ayo ni twavugaga ku ikurikiranwa rya General Kapendi yego Kapendi se ntabwo ari cyo yarafungiwe bwa mbere ahamijwe ibyaha sizanga n'abakozi bariye abari bindi politiki bo mutwinshi yego ahubwo hari umuntu umwe wambwiye ikintu umva kiresona arambwiye ati ntibigutungure yive ntibigutungure rwose aya ari amayeri yo mu nzego z'ubutasi za Ukraine zifatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika baka bari kwerekana ko uburusiya bushaka kwica Zelensky ariko bidahari kugira ngo n'umunsi bo bazamuturitsa bakamwica Amerika bazavuge bati ntimureba n'uburusiya rero nuko intambara narangiye umuntu w'intwari wakaba yatumikire n'idatsindwa arapfuye kandi Zelensky rwose yaragerageje bamwubakire stati bati yari intwari yihagaze imbere y'uburusiya abari bo bamwiyicira iyo rezo nayo ntabwo nigeze nyishyira ku ruhande ariko ubwo nibyo kuba abarusiya bashaka kumwica byo ntabwo ari ibintu nakirengagiza noneho andi makuru avuga ko kumwica ngo ni gift bagombaga guhereza Putin ku munsi w'insinzi y'amatora ye cyangwa ku munsi wo kurahira ku munsi w'ejo ubwo ukahita wumva nyine gift zisa nk'izo ugiye muri bibiri ure tureba kwa Yohana kuri anniversaire y'umukobwa we umukobwa we yagiye kuri nyina ati mbwire papa mpiki mama tigenda ubwire dadi ko nshaka umutwe wa Yohana umuryango gitora hari ngo ni kwa Herode mvuze ngo ni kwa Yohana hari kuri anniversaire kwa Herode ngira kwa Herode yego ati genda umubwire yuko nishakira umutwe wa Yohana ku isahani kandi Herode ntacyo yapfaga na Yohana bwata ariko nyine ntabwo nakisubiraho umutwe nguyu na Putin yaragiye guhabwa gift isaguru so reka dusoze rero dushimira twabanye bakoze cyane turabashimiye